muri mu gihugu cyo muri Kongo ariko noneho zikaba zarinjiye mu Rwanda mu Burundi muri Europe mu Buraya na hano muri Amerika ariko isoko ntabwo riri hano muri Amerika gusa ahubwo isoko riri ku isi yose mbese ryifuza gushyira hamwe abo bantu bavuye muri North Kivu ahantu ho muri Nasib Kivu ariho za Karehe ba Masisi na Rucuro aho ngaho na Nyiragongo izo mpunzi zose zavuye aho ngaho zigahunga igihugu cyazo zimwe zikaba ziri mu Rwanda izindi zikaba ziri mu bihugu by'amahanga rero bamaze kubona ko abantu batandukanye bifuje gushyiraho isoko kugira ngo rihuza abo bantu bose nibura bazajya bavuga bati hari aho twese duhuriye ubundi ibihe bibi birema abagabo b'abanyembaraga abagabo b'abanyembaraga bakarema ibihe byoroshye itonde uravuze ngo subira mu byo uvuze unabisobanure ibihe bibi birema abagabo b'abanyembaraga abanyembaraga barema ubuzima bworoshye burema abanebwe abanebwe bakarema ibibazo bizaba zazanya kugeza igihe bazasazira ubu ni ubusizi mumushimire ubu ni ubusizi ntabwo mbyumva neza ibihe bibi ni ibihe abanyembaraga ni abahe abanebwe ni abahe witegereje imiterere n'imibereho y'uruhererekane rw'imiterere twabayemo bidufasha neza gutekereza icyo uyu mwana w'umukobwa yari avuze kuba twarageze mu gihugu gitanga amahirwe yo kwiga nk'ababyeyi bari aha ngaha bagakwiye gusubiza amaso inyuma y'aho twaturutse bakarakarira urukiryo bakomokaho kugira ngo noneho ejo hazaza habo bana he kuzabazazanya nk'uko natwe turi kuzazana uyu munsi ikintu kirakomeye cyane safari ntarakuvaho mogeti ziraturemereye ababyeyi n'abaparitema marenti biraduhenze cyane ndetse imbaraga zacu ni nkeya iyo tubona umwana yigira hejuru nka serine twumva ko yadufasha umutwaro ukatuvaho tugafatanya hanyuma iryo shuri akaba riretse kuki utatekereje gutyo ngo abana bawe bagufashe ntekereza ko byose nari nabishyize hariya kuri powerpoint ariko uyu mwana w'umukobwa reka mushimire cyane by'umwihariko mumuhamashyi rwose kubera ko serine muhamashyi yagize neza rwose mumushimire mu myaka yigomwe ntekereza ko umuntu urangije high school uretse kumenya kuvuga nta kindi amazi ni nk'umwana uvutse kubera ko umwana uvutse aramutse atabaye ikiragi mu myaka ine itanu abazi kuvuga abana barangije high school ntabo mfite tumushimire safari ku bitekerezo byiza kandi ahabereye indangururamajwi ngo umusore wundi ukiri mutoya uravuga uti mpagarariye urubyiruko rw'abanyekongo biga muri kaminuza ariko hari n'abandi batiga muri kaminuza cyangwa se batiga abiga bakubwira ko biga kuri iyo mpamvu kuki ari ngombwa ko biga murakoze amazina yanjye bita Gashema ntabwo ari njye wowe osarayise aba perezida wa texas aba kuramanje imodoka ya igihano wawe cyangwa uko muhagararira osarayise ni itsinda ry'abanyeshuri biga muri kaminuza abenshi bari muri okudu twahuye turavuga ngo bitewe n'ubuzima twanyuzemo hari igihe abanyeshuri biga b'iwacu b'impunzi abafite ko nta bundi bufasha bafite bahagarikiriza aho ngaho bityo ikaba yajyana mu bindi batabonye kujyamo yego muri bangahe mwiga muri iyo kaminuza uvuze hariho n'amakaminuza yandi by'umwihariko muri bangahe abiga muri kaminuza rusange tubenshi tugera mu ijana bari abagize umuryango wa sarayesi ni 26 yego ariko hari benshi tubona bagiye bakagaruka babiterwa n'iki kuki umuntu afata icyemezo cyo kuvamo akayacikisha ni ingorane ku ishuri murabwirirwa muraburara bigenda bite kugira ngo umunyeshuri amenye ntabwo ku ishuri tubyire ahubwo biterwa n'impamvu runaka hari igihe bashobora kugera hano agasanga na sekisi aragiye kwiga ntayihari cyangwa se akayabona nk'amafaranga abandi bari guca wenda ntayo wenda aba afite cyangwa se aratinze kuyakwika bikajya tumugaruka ayo mpamvu zagira icyo zihari ariko zakumira urakoze ni umushimire nawe
Ariko
gusa buri wese hari uburyo aba ashaka kuyobora n'ubuzima bwe gusa ishuri riri mu bintu bya mbere byiza umuntu yakurikirana ashaka kugira ngo azagire ubuzima bwiza mu gihe kiri imbere inama nagira abagenzi banjye atari abakobwa gusa ndetse n'abasore ni uko ishuri riguhesha icyubahiro riguha ubwenge ndetse n'ubumenyi bwinshi cyane inama nabagira ni uko abasore n'abantu bakiri bakuru hari ubwo bagira ubwoba bwo kujya mu ishuri gusa nk'uko nabivuze umuntu uwo ari wese hano muri Amerika afite amahirwe yo gusubira mu ishuri akiga akazatera imbere arakoze cyane mumushimire nawe ku batamuzi abantu bo muri uyu mujyi by'umwihariko uyu mukobwa wacu ni umunyamategeko ufite ibibazo rero bitari kirimino bitari ibyaha wagizemo uruhare imanza mufite ibibazo mufite bijya mu nkiko abagira inama nka kominote n'umwana wacu Serine urakoze cyane mu minota 30 twari dufite twahaye ipano ni hasigaye itatu ushobora kuyikoresha hanyuma tugasoza urakoze cyane umuhesha w'amagambo nk'uko babibabwiye nitwa Safari Kagira neza ndi executive director wa Intara Community Group ndetse nkaba na manager wa Rico Shield ngiye kubabwira ibintu bikeya cyane ku byerekeranye n'uburezi aha ngaha nimubyitegereza neza murareba aho twavukiye murabona hariya ni ahantu twavukiye abasaza benshi muri kubona hano 95% birashoboka ko batagize amahirwe yo kujya ku ishuri kubera ko aho biba yashoboraga kujya kwigira habagariko hariya mubona naho twahungiye hariya byari ibintu bitoroshye ariko uko byagenda kose abantu bahigiye bagatsinda sariyozi mwiriwe muraho bavandimwe bantu bakurikirana Mugabo TV show nagarutse ndi Yvonne Mugabo uyu munsi nabazaniye umutumirwa muheruka byibura 2023 mu ntangiriro none 2024 irarangiye bamwita aratwibwira ku bantu bashyashya baje gukoheruka hano turi abantu 2000 kandi ushobora kubona turi 4670 n'abandi turakwakiriye murakoze cyane bakwita nde amazina ku batanzi nitwa Safari Kagira neza ndi umugabo ndubatse nishimiye kubana namwe muri iki kiganiro murakoze cyane uyu munsi turarasa ku ntego nk'uko muturabona ko turi hanze ubu ngubu turi ahantu bita Kentucky Restaurant turi ku masaha hafi ya 3 z'ijoro ariko nk'uko mubibona haracyari ku manywa uyu munsi twazanywe n'iki muri Kentucky kuko hari dutuye babizi mu by'ukuri ntabwo ariho dutuye nk'uko abivuze dutuye muri leta ya Texas mu mujyi wa Dallas icyatuzanye twaje mu birori by'umuryango w'isoko ubwo icyatuzanye ni ukuza kubana nabo mu birori bari bateguye ari byo bita third convention ubwo rero mbese ni ibirori ngaruka mwaka by'umuryango w'isoko twari twaje kwitabira murakoze uraza kudufasha ubwira abantu abenshi bazi ko isoko bashobora guhita bumva nyine hahandi amazi yaturukaga kandi muri soko nani isoko bw'ikintu runaka ushobora kutubwira ngo isoko ubundi muri make iri soko twajemo ritandukanye na rya soko bazi isoko twajemo mu by'ukuri ritandukanye n'isoko abantu bajya kuvomaho amazi uretse ko ari itandukaniro mu mvugo ariko mu by'ukuri icy'isoko aho abantu bavoma amazi banywa akabagirira akamaro ndetse bagashira n'inyota ni nako isoko umuryango w'isoko abawurimo bagira ibyo bawuvomaho bikabagirira akamaro mu buzima bwabo bwa buri munsi murakoze cyane murakoze namwe iri soko twajemo ni third convention habaye iya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu iya mbere yabereye muri Texas iya kabiri yabereye muri Tennessee iya gatatu rero yabereye hano muri Louisville muri Kentucky yego naje kumenya amakuru ko isoko ari umuryango w'abantu baturutse muri Congo bakabaho impunzi mu Rwanda cyangwa se akaba n'umuryango
w'abakongomani ariko bavuga ikinyarwanda ese ni igiki isoko rituzaniye gitandukanye n'ibyo dusanzwe tuzi cyangwa se abantu bakwitega cyane cyane abantu batazi aho twavuye hari abavukiye mu makambi menshi atandukanye hari abageze inaha kera wenda amaze imyaka icumi cumi n'indi wenda niki twabashirikana cyatuma bazagira amatsiko y'uko bazaza kureba wenda undi mwaka mu yindi convention cyangwa se ninde bakwegera akabasobanurira muri makeya murakoze cyane mu by'ukuri icyo umuryango w'isoko washyiriweho ni ugukusanya no gushyira hamwe aba impunzi zaturutse mu bihugu byo mu gihugu cyo muri Congo ariko noneho zikaba zarinjiye mu Rwanda mu Burundi muri Europe mu Buraya na hano muri Amerika ariko isoko ntabwo riri hano muri Amerika gusa ahubwo isoko riri ku isi yose mbese ryifuza gushyira hamwe abo bantu bavuye muri North Kivu ahantu ho muri Nasib Kivu ariho za Karehe Masisi na Rucuro aho ngaho na Nyiragongo izo mpunzi zose zavuye aho ngaho zigahunga igihugu cyazo zimwe zikaba ziri mu Rwanda izindi zikaba ziri mu bihugu by'amahanga rero bamaze kubona ko abantu batandukanye bifuje gushyiraho isoko kugira ngo rihuze abo bantu bose nibura bazajya bavuga bati hari aho twese duhuriye kandi no muri Congo naho ubwaho ririyo murakoze cyane iryo soko ninde mbese nk'umuntu aramusereje kurengana akavuga ati ninde nabaza amateka umuryango w'isoko uyobowe n'abantu batandukanye ariko by'umwihariko nka hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyobowe na perezida witwa Safari Nyarugendo niwe uyoboye akagira n'abandi bamwungirije ariko ikibazo cyose wakwifuza kubaza wakibaza uwo Safari Munyarugendo atuye muri Tennessee mu mujyi wa Nashville igihe cyose waba ukeneye kumubaza no kumumenya wanyura kuri iyi cano ukandika comment cyangwa se ukabaza Ivone Mugabo akaguhereza inomero aza kuzimuhereza noneho uzazikenera azazimuha ku buryo ibisobanuro birambuye bazaza Safari Nigiki ukeka ko isoko rizamarira aba bantu b'iwacu muri rusange nyine izo mpunzi zose muri rusange mu by'ukuri icyo isoko rizamarira aba bantu icya mbere ni ukubashyira hamwe kandi iyo abantu batishyize hamwe byanga bikunze barasenyuka ubwo rero nibamara kwishyira hamwe kandi hari n'ibindi bintu bitandukanye babafasha kubuvugizi mu nkiko kwita cyane kudatakaza umuco ndetse no guhora babibutsa ko imiterere n'imibereho y'aho turi ikwiye kwitabwaho abantu bakajya bibuka ko niwabo hahari murakoze cyane murakoze nibaza ko abantu bafite amatsiko baraza kureba ibiganiro byinshi twagiye dukora kandi nk'uko yabivuze umuntu ukeneye amakuru atandukanye arenzeho anyandikire muri comment ambaze turamubona nimero ya Safari Munyarugendo rwose noneho narangiza amenye byinshi kurushaho okay so niki noneho tutagendeye ku isoko niki wabwira urubyiruko muri rusange rwumva ko ibintu by'umuco bitabareba urubyiruko icyo narubwira nabashishikariza nuko umuntu wese udafite umuco aracuyuka umuco ni wo mwambara abantu tuba twambaye igihe cyose utandukiriye nk'ubu ufite umuco by'ubwabyo ntacyo ubura icyo umuco niyo soko abantu bavomaho umuco nicyo kintu gikomeye cyane ubundi hari hari amagambo avuga ngo dukwiye gusigasira umuco ntucuyuke kuko iyo ucuyutse dusigara twambaye ubucuyu bugacika tugasigara twambaye ubusa guys rero nk'urubyiruko mugomba gufata neza umuco mukawusigasira kugira ngo ejo n'ejo bundi abazabakomokaho be kuzasigara bambaye ubusa bw'imyambaro mwacuyuye mwambaye igacika ntimugire ukundi kuntu muyitunganya bigatuma bazasigara batagira icyerekezo cyabo bazabyara cyangwa se bazabakomokaho ni byiza ko rero mufata umuco mukawusigasira murakoze cyane
kandi baravuga ngo agahuka atagira umuco karacika niba ushaka ko mu myaka icumi iri imbere uzahura n'umuntu ukamubwira uti amahirwe y'abanyamahanga tubana nabo bazi akisenti zacu utangira ahubwo ugahita kubaza ngo uturuka uzambwira ntabwo uzawuturuka nawe ubwawe uzaba usebye byonyine n'agaciro ntabwo uzawufite kuko umuntu utafite aho aturuka nyine ntawo igikenewe ni uko abantu babanza gutekereza ko kuba twarazanywe mu bihugu by'amahanga ntibikuraho aho twavuye kubera ko birakwiye ko ugomba kumenya ko imiterere n'imitekerereze y'uwo uriwe ntabwo bishobora kuguhindura uko byagenda kose uzahindura ururimi uzahindura urugo ariko ntabwo uzahindura imitekerereze n'umutima murakoze cyane so guys turaza kubereka akavido nyine ukuntu byagenze mo imbere turagenda duhuza videwo turabereka amateka ukuntu yagiye akurikirana kuri amwe n'amwe twagiye dufata ukomeze kubana natwe dushimira safari kagira neza kubana natwe mubwire byiza turabakunda murakoze cyane namwe kuba muduhaye kano kanya murakoze cyane namwe.